Mwatugaburiye ibiki? Mwaba mwarariye ibiryo, ubu mwariye ibiryo byuzuye amatuwarete y'abaturanyi babiri. Mujye mureka mubwire, wowe n'uwaba atagukunda yakuroga kuziza iyo nda, kuko urarya umeze Ugiye nk'ingurube. kongera kundeba gutyo, ndagukurama izina ry'Imana, ndayagukuramo. Iyo nkurusha imbaraga, numbone kuba ndi Nkurusha imbaraga, turi mu gihugu cy'u Rwanda, urankubita ugahita ufunga. Nkaho urutoki nkubita umutwe aha ngaha, hanyuma urebe ko batagufunga. Ngo gufite imbaraga, izo mbaraga zo gucukura wese nizo ushaka kunkubitira? Wagiye ugasanga- Utangiye kunjomba intoki, utangiye kunjomba intoki. Abagabo bo, nimba urwaye mu nda cyangwa ukuntu utaza kunya mu mbuga yanjye. Ngo njye kunya ahandi hatari hano iwawe, nyakunyungu? Yatware ku yandi, urumva? Kandi twumvikane mu byumba, niba uje kuneza imbere muri resitora, ntuzagarure ibintu byo kwijagura ngo Mavi, nshobora guhumanya umuryango wawe, nyamara mu mikino, Mavi, nshobora guhumanya imbere ya resitora yawe. Ikintu uri Urebe ko gukora. Noneho ngewe kugira ngo ubyemere ko ibiryo byawe wagira ngo wabishyizemo hasi. Mumu man. Impumuro iri kuvamo ni mbi cyane ku rwego rushoboka cyane, ushobora guhomba bizinesi yawe, ubuzima bwawe bwose. Reka nkwizeze ikintu kimwe. No, Nunabikora, ufite gikukuru hariya, ni umunyu w'inka. Iyo umuntu yitumye ahantu bagashyiramo umunyu w'inka, ikika nka déchiré. Ah, ah, Turabona umwanya wawe kutari bube déchiré.